Ugize neza kuboneka kuri uyu munsi wo kuwa mbere mu isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uri kumwe na Prophète Ndahimana Claude nk'uko bisanzwe buri gitondo ku gicaniro cy'ubuhanuzi. By'umwihariko uyu munsi ku wa mbere tugira isengesho ry'icyumweru, isengesho ry'ubuhanuzi. Umva rero message mpawe kugira ngo mpanure ku buzima bwa wowe tugiye kubana muri kino cyumweru. Ndabwiwe ngo Uwiteka agiye kugusubiza iby'umutima wawe washakaga, iby'umutima wawe wasengeraga, Uwiteka agiye kugusubiza. Iki ni icyumweru rero Uwiteka azagusubiza ibyo wari urimo umusaba. Turasoma muri Samweli wa mbere ibice 20 umurongo wa 4. Ijambo rivuga ngo Yonatani abwira Dawidi ati umutima wawe icyo ushaka cyose nzagikora. Haleluya. Icyo umutima wawe ushaka cyose nzagikora. Sinzi rero icyo urimo ushaka, sinzi icyo wifuza kuwiteka muri iyi nkuru. Umwami Dawidi arashushanya umwami Uwiteka. Uwiteka aravuze ngo icyo ushaka, icyo usengera, icyo uririra, icyo wifuza aje kugikora. Ndasenganye nawe usengera uyu munsi wo kuwa mbere kugira ngo imbaraga y'Imana igukorere. Umunsi wo kuwa kabiri imbaraga y'Imana igukorere. Umunsi wo kuwa gatatu imbaraga y'Imana igukorere. Umunsi wo kuwa kane imbaraga z'Imana zizagukorere. Umunsi wo kuwa gatanu imbaraga z'Imana zizagukorere. Umunsi wo kuwa gatandatu imbaraga z'Imana zizagukorere. Umunsi wo ku cyumweru uzakubere umunsi wo gushima. Ndagusengeye rero kugira ngo Uwiteka akumvire, ugendere muri ayo mavuta. Ndarekuye imbaraga z'Imana ku buzima bwawe. Sinzi ibyo wasabaga Imana, sinzi ibyari biguhangayikishije, byari bitumye umutima uguhagazemo, byari bitumye wumva nta byiringiro, ibyari bitumye wumva unanijwe. Ndimo ndasenga nkumva imbaraga z'Imana ziragutwikiye cyane, nkumva amavuta y'Uwiteka arakwambaye. Uwiteka aravuze ngo akwambitse imbaraga y'uburinzi ndetse n'ubuhamya budasanzwe. Haleluya. Rangurura uvuge ngo ndagushimye Mana ko ibyo umutima wanjye ushaka cyose uzagikora, icyo umutima wanjye ushaka cyose, ibyo ndimo nsengera. Noneho si n'ibyo wasengeye cyane, ibyo umutima wawe ushaka Imana irabikwemereye. Rangurura uvuge ngo haleluya. Imana ikurinde, amaraso Yesu agutwikire, reka ugubwe neza mu mwami wacu Yesu Kristo. Ndimo nsengana nawe, hari ubuntu bw'Imana bukwambaye, hari imbaraga zigutwikiye, hari uburinzi bukujeho. Urangurure uvuge ngo haleluya. Imana y'amahoro ikumpere umugisha, ugire icyumweru cyiza dutangiye kuri uyu wa mbere. Kankubwire ngo ubarikiwe sana. Amen.